5 points gets Rwanda. Ntugire ikibazo wa muntu we, turi kumwe. Mubonye nari mukeneye wa mwana we. Ntugire ikibazo, uretse gato ndaje nkuvugishe, uba wihanganye, turi kumwe. Wari umeze neza. Ayi wowe mwana we, mbabarira, mbabarira unyishyure, wenda umpeho duke udufuta mu gakoroboyi twashize kubera rubagimpande naheruka, agashari n'agacupa n'akajendeberi mwana we, no kwituma n'ibigikunda, inkono y'itabi do natanye nayo, ibiyoka biranyishe, rubagimpande kiraza kigatikuriye kigafatiye cyagera ahangaha. Aya dore simanuka kwiyogoshesha umusatsi wandabiyeho. Ubu nariho. N'ibyanwa reka sinakubwira. Ndiho nariho, naho ubundi ikintu nagira ngo nkubwire. Uretse uri kuvuga amafaranga, nta amafaranga yawe mfite. Twadukoro turebye rwose, dore nu na peteroli kashishe mu itadowa mwa. Urumva ugenda ahereye mbese. Arakubita. God have mercy. Amafaranga yawe nta mafaranga kurimo kandi muri munsi. Twadukoro. Ariko wagasaza we, reka nkusoze wemeze n'ideni ryawe bitabihuriramo. God have mercy upon us. Wavuga we, ntabwo ari wowe turwanya gusa wambaye. Ntabwo ari njye. Muze, uri darimoni, uri umuntu, uri iki? Wari usaza we. Jya umenya gukina nabo kado. Yego mwagisa wagisaza we, uri dayimoni, uri umuntu, uri iki? Amaye inka, ibi ntabwo nabyivira. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Urupfu rwiza. Yapfuye. God have mercy upon us. Aha nihe mwakagira Imana mwisi ya musaza yakabwira bwe arandoze aranyishe. Ko numva ndi muzima ra, reka gende. Have mercy upon us. Aha ngeze nihe mwakagira Imana? Amaye inka yewe, nta gukina n'umunyakibungo, ibintu nkoreye ni ingende n'ipfire, byose ni ubugugu bwanjye. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajya bakakogosha ukasura iwanyu.